Ndi Papa Sava. Alo, ese ubwo wahageze? Njye ni uko mba manje udusiporo kugira ngo umubiri umere neza, ubundi nkahita niborosa, ubundi nkahita nza, nta byo gukererwa. Ngo ote? Eh? Twumvikane, ntago njye ntinda. Nawe nguhaye amafaranga, icyo nifuza ni uguhita nza nkafata ibintu byanjye, kandi nta byo kuhaborera. Bakuvuga ngo umuntu ahaborere, ngo uhatanze undi ahaborere, ntago ngewe birimo. Twahurire. Ese ko numva uvuga nk'ukiryamye aya masaha? Sawa sawa, ndaje ndaje. Ibintu byahozeho ngo aho bahuriye ngo hatanze undi ngo ahaborere, ntabwo njya mbyemera. Ngo iki? Ku masaha y'ubu nayo yigize ati, yumva bavuze ngo ibintu birimo amande, nayo si ugukabukira inshinge. Ubuse zigeze zite ko rahantanze ra? We motari waje ukanyigiza imbere ko kagenda gapipiza gasuragura. Iyo moto wayiguriye kuyimaza iki? Bayo unyigize imbere, vayo unyigize imbere. Urabona ngo uraca ku mugenzi ukirukanka. Vayo unjyana. Urasiga umugenzi uri kukuku. Bite byawe? Nese ubu warunciyeho utabona ngenda? Ndashaka ngo ugeze kwa Karengera hariya mu ikorosi, hari umuntu nshaka ko tuhahurira kandi nta ntange. 300 duhagurukira, duhagurukira 300. Ko mfite 200 se? Magana angahe? 300 niyo moto ihagurukira. Niyo ihagurukira? Ariko n'ubundi wahagurutse, none se urumva itaka, wewe wirinde kuyizimya kuko n'ubundi wahagurutse. Genda guha 200. Hariya rwose niba wenda ubwo niba tuzuye 300 byihorere basi. Ako se wantwaye wa mugabo? Hariya mu ikorosi umuntu yakwiruka n'amaguru akagerayo. Nese ubundi ko wahagiye, ubundi wagiye n'amaguru ukagerayo, ubundi si nko kugama wanyagiwe. Kugama nanyagiwe. Kugama nanyagiwe se niba nanyagiwe sinjandame kuki ntakugama? Urantwara cyangwa urikopesha basi nkukope 100 uzarimo. Niba nko moto ni 200. Mbwira niba utantwara nigendere n'amaguru. Igende niba utanyigiriza 300 igende, cyangwa se niba uzampa 100 bisigaye ugira ngo tware umwe 200 ufite 100 uzarinda. Ariko ni moto iravuna 100, ariko kumvikana iyi mafaranga 100 yanjye no uko utari nyishyura. N'urupfu byazamo kuko na Ariko urupfu kubera 100 wowe. Ey. Mpereza akazi kunyirukanse winyerera. Ariko nyine Tugende. tubyumvikanye ariko ko ari ideni. Tugende nta kibazo. Icyo wa mugabo irazimye se? Irazimye ahubwo se. Ngo ariko se tujya twumvikana wa mugabo, nk'ubu ntabwo ari wowe ugiye ku Ni akabazo pane rega kanumva ko ngo irasi. Genze bitara. Ariko se ubu ntabwo ari wowe ugiye kunyereza koko? Ese ubu ni ubushake koko? Uri aho ngaho wivugisha duhagurukira 300, 100 ryanjye ntaribonye, buriya n'urupfu rwazamo nkagira ngo ugiye kuntwara. Wajya ubanza ukirarira uzi ko na moto yawe ari nzima. Ubu se wanyuze mu igaraje urayikekinga neza? Biba bitunguranye bose. Bitunguranye. Ese ubu nari Cyane nari nzi ngo urantwara wenda mu ndege nako mu mababa ya Nyagasani. Ubu ntabwo ari wowe unyereje se? Bose ntabwo nanjye nta bushake nabigizemo ariko. Hari icyo umbaza noneho? Hari ikintu ufite kumbaza? Ese urangendanye bose? Ngo iki? Urangendanye. Ugendanye nk'iki? Uri Urangendanye? ishakoshi, uri ikotomoni mu mufuka, nkugendanye nk'iki? Ubu urashaka kunyishyuza rero? Nayo 200 se ntayo? 200? Uragira ngo Wambwiye urangendanye? yuko muhagurukira magana angahe? 300. Eh. Uti n'100 nutaribona n'urupfu rubyaza, siko wambwiye? Ubwo tutagezeyo. Nta kibazo, wampaye 200 tugahurizamo nta Oya, kibazo. oya, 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 mota. Oya, oya. Ntabwo nagucumuza Kugira ni. ngo duhane Oya, ni ijana. ukuri kw'Imana ishobora byose ntabwo nagucumuza. Ni 300 muhagurukira, sibyo? Ndabizi. Wikenera rero 200, hari ubwo tugezeyo se? Wenda wowe kanika moto yawe, nanjye ngiye kuba ngenda nikira aho usanga urangarura umpera ahangaha ungeze aho nari ngiye, urugendo rwuzure, sibyo? Cyangwa se nusanga nagezeyo uhankure ungeze ahangaha, biraba bihuriyemo, hanyuma nanjye nkuzurize 300. Ko wambwiye uti 100 ryanjye ribuze nakwi. Oya, mujyemo, ndagusabye ibyo mwifuza ko abantu babakorera namwe mujye mubibakorera. Siko rero ibyo 300 bivuye atuzuye ntiwahaguruka, nanjye rero urugendo rutuzuye sinakwishyura epo Ese etere. nahagurutse yuzuye se ubwo? Oya. Sinari nagukopye se? Kanika moto hanyuma uze turabirangiriza naho ngaho waca umurongo. Ariko we gusa urampemukiye ni ukuri. Ureba koko ubu satumye nshwana n'uwa moto, ariko bakarangiza bakajya kwandika ubusa. Umukiriya ni umwami, umwami wa hehe? Umwami akaza akirirwa inyuma y'urugi. Umukiriya ni umwami. Ariko ubu abantu umuntu azabagira ate koko? Eh? Umuntu umuhaye amafaranga uti mu gitondo ndaza gutwara ibintu byanjye, ati yego. Mu gitondo muravuganye uti ndaje, ati nanjye ndaje. Uraje urategereje ahangaha urahumiye. Uretse ariko Papa Sava, wahageze? Ntabwo mbona se mwaramutse? Aramutse neza. Ubu se ni sangahe? Aha handitse ngo iki? Aha se handitse ngo umukiriya ni umwami. Umukiriya ni umwami. None mwagiye mwandika ibyo mukora. Ubu se niba naje nkirirwa aha ngaha ngutegereje, njyewe ndi iki muri ibi ngibi? Oya, ariko rero rwose uri umwami, nawe uri umwami kandi uri umwami ukomeye cyane, ko n'amafaranga yawe, amafaranga wayampaye nimugoroba y'ibyo ukeneye rwose nkaba nayabitse. Ndi umwami. Umwami Rero umuntu rwose ukomeye. utanga amafaranga ye akavuga ati ndaza gufata ibintu, hanyuma tukumvikana, nkaza nkirirwa inyuma y'urugi aha ngaha. Ubu se hashize amasaha angahe? Ariko rero Reka nkubwire, buriya rwose nari nzi ko ari bya bindi by'Abanyarwanda, nari nzi ko By'Abanyarwanda. bya bindi by'Abanyarwanda uraba utarahagera, niyo mpamvu natinzeho None se rwose. ntabwo twavuganye by'Abanyarwanda? Umukiriya ni umwami. Njyewe nkurazaho amafaranga yanjye, ntindaza gufata ibintu mu gitondo. Ntitwavuganye? Ntindahagurutse ukambwira uti turahahurira? Njye simva kure, nkatongana na motari hariya iriya, ntanga amafaranga yanjye, nagera aha ngaha ngasanga ntuhari. Warangiza ngo ndi umwami, nuko umufata abakiriya ni umwami. Ubu ndi umwami wa heza? Oya, uri umwami. Ndi umwami. Ahubwo si uri umwami gusa. Oya, uri umwami ukomeye. Umwami ukomeye. Uri umwami ukomeye pe. Umwami wabwira abaturage ati nzabasura, bakavuga bati turaba tujyayo, ubu ntaraza. Ni uwuhe mwami w'ibishwi n'ibibiribiri, umwami w'inzuki n'imiyugiri? Ni umwami w'ibikeri? Ndi uwuhe mwami, Papa Sava, ubu ngubu? Ndi uwuhe mwami? Mpereza amafaranga yanjye njye kubigura ahandi, mpereza amafaranga yanjye njye kubigura ahandi. Papa Sava, wirakara rwose. Nirakara? Ihangane, reka bazana agafunguzo. Ngo iki? Ariko munyumvire noneho, n'urufunguzo ntarwo uzanye. Oya, agafunguzo madamu yari yagasize kwa Radisilasi, reka kazane. Kwa Radisira? Ariko reka nkubaze, ndimba. Njye nkurazeho amafaranga, nindangiza nzinduke tunavuganye, nurangiza uze weteta nta n'urufunguzo uzanye, warangiza ngo ndi umwami. Oya rwose. Reka rero Ihangane. tubyihorere. Oya, ihangane. Niba ari Akazane uko ni nguko mufata nonaha. abakiriya mukabyita ubwami. Oya, ni aka kanya, dore ubageza. Mpereza amafaranga yanjye, ndabigura ahandi. Mpereza amafaranga yanjye. Papa Sava. Ni iki? Oya, wirakara Ngo iki? rwose, wirakara mutware. Ngaho mutware, maze iminota ahangaha nari umwami, ndi umwami w'abami, none iminota 3 maze ahangaha mbaye umutware, sibyo? Ubwo nujya kuzana agafunguzo iminota 15 igashira, ndaba mbaye iki? Si umugaragu? Niyongeraho 5, ntabwo ndaba mbaye umucakara, ugatangira kumponda inkonji? Mpereza amafaranga. Oya, ariko se- Mpereza amafaranga Papa yanjye Sava, mbigura. mpereza Mpereza amafaranga yanjye. Papa Ariko Sava, ihangane rwose, Mpereza bazane urufunguzo. Ndavuze ngo mpereza Reka amafaranga yanjye. ihangane, Oya, bazane mpereza urufunguzo rwose. amafaranga yanjye. Nguhe ibyawe rwose, ihangane.